Mwiriwe bwana Kawaya. Ndagomeye mwiriwe. Turi ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu ni ku itariki ya 17 Mutarama 2024 Kigali mu Rwanda ku isaha ya saa 9 z'igicamunsi. Nkaba nifuza kukubaza amakuru ingenzi ageze ko by'umwihariko cyane n'imirwano ikomeye imaze iminsi iri kuba gatatu y'Uventura ndetse na FARDC. Update zigezweho nize bwana Kawaya. Uyuza kwisa ya saa chenda nuko umujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Sake ibyo birere byombi uko ari bibiri bikomeje kugenda byogogwa n'indege z'ubwoko bwa Mirage. Yego, izo ndege za Mirage cyangwa se Mige zaba zazamutse kugira ngo zirinde umujyi wa Goma na Sake zaba zari bwo zari zicyagera. Duhe details uko byagenze bwana Kawaya. Izo ndege nibwo zikigira mu mujyi wa Goma kuko biragaragara ko kuri ubu ngubu basa n'abakomeje kugenda bitegura Mventura. Uko nubundi bikomeje kwenda bigaragara ko rwose izo ndege zikomeje kugenda zikoreshwa n'ingabo za FARDC. Yego, mu ka video wampaye byagaragaraga ko ubwo zari zigeze mu mujyi wa Goma abaturage basa n'abikanze ndetse nabonye abantu basohoka mu mazu basa naho baje guhurura bigaragara ko hari ikintu kibaye kidasanzwe. Mu by'ukuri FARDC kuba yabikoze muri ubu buryo nge nakwita ko ari akarasisi babagamije iki, barashaka kwerekana iki? Icyo bagamije barashaka kugaragariza ko akari Mventura kagiye gushoboka kandi mu by'ukuri bitakagombye kuba byagenda gutyo ku ruhande rw'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo, aho mu by'ukuri bakagombye kuba bakubahiriza inzira y'ibiganiro kurusha n'ubundi ko bayoboka inzira y'intambara. Yego, bwana Kawaya, uranyemerera hano nsoma ubutumwa wanyoherereje umbwira ukuntu operasiyo iteye ndetse n'uburyo SADC igiye kurwanamo intambara bahanganyemo na Mventura, maze ngaruke nkubaza uko ibintu byaba biri bumeze cyangwa se umwuko ari nyuma y'imyiteguro wambwiye. Yego, wambwiye ati uyoboye ingabo za SADC zaje gufasha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kurwanya Mventura yasuye abasirikare b'inkomere barwariye ku bitaro by'intara biherereye mu mujyi wa Goma areba uko ibintu bimeze ndetse yanitegereje uko bagiye bakomereka aratungurwa agaragaza ko FARDC ikeneye ubufasha bwihariye. Urakomeza uti uyu akimara kubona uko abasirikare bakomeretse yabajije abayobora urugamba kurandi rwa FARDC uburyo imirwano igenda, yanzura ko SADC itazigera ikunda kurwanira ku butaka ahubwo ko izifashisha ikoranabuhanga ririmo za drone. Urambwira uti bazajya bifashisha indege za CH4 zijye zigenda zisheringe cyangwa se zirekura ibibombe ku birindiro bya Mventura, bazakoresha na za kajugujugu ndetse n'indege za Mige cyangwa se Mirage kugira ngo birukane Mventura kuko babonye ko Mventura ikamiritse kubijyanye no kuba izi kurwanira ku butaka. Yanzuye ko kugira ngo batsinde Mventura ruko bagomba kwifashisha ikirere. Bwana Kawaya, hano hari ikintu nahise nibaza nkimara kubona ibingi ubutumwa wambwiye umbwira uti barashaka kurwanira mu kirere. Ku ruhande rwa Mventura makuru ufite, bafite ubwirinzi bungana gute bujyanye n'ibijyanye no kurwanira mu kirere? Kugeza magingo ya Mventura ubwirinzi ifite, muzi neza ko ubwo yafataga umujyi wa Kicanga hari imbunda n'ubundi baguye kuri stoke zikomeye cyane n'ubundi za Repubulika ya Demokarasi ya Congo, bikarangira n'ubundi bakuyemo imbunda zigiye zitandukanye ari nabo bahise babona za mashini zo mu bwoko za BM. Kugeza magingo rero Mventura izirumwe n'ubundi ikomeje kugenda ikoresha n'ubundi mu kwifashisha kayahangana na bera bikiri bitandukanye n'ubundi by'indege za drone kurande rw'ingabo za leta ya Congo Kinshasa ndetse n'ubundi bakomeje kwenda bifashisha. Yego, mu by'ukuri bwana Kawaya, bamwe batangiye kuvuga bati amateka ashobora kwisubiramo ibyabaye 2013 bikongera bikaba, bamwe bakavuga ati ni inkuru tudashaka kumva, abandi bakavuga bati abana biyemeje kurwanira igihugu cyabo batangiye kugwa ku rugamba, ibiro bakaba bishingiye kuri Koloneli Castro byamaze gutangazwa ko yasize ubuzima mu bitero byagabwe n'indege za drone muri Kicanga. Kugeza ubu ngubu ukurikije uko ubona ibintu, urabona biri buze kuba byarangira bite? Ndavuga ku bijyanye no kuba bakoresha ikirere, ese abaturage ntabwo baba bari kubigenderamo mu gihe n'ubundi bigaragara ko indege zishobora kurasa buhomyi mu bice bituyemo abaturage? Kugeza ubu ngubu zifashe bite kubirebana n'abaturage nyuma y'uko bitangajwe ko hari abasirikare be Mventura bahasize ubuzima? Nta baturage bitabye Imana?
bo nundi urumva ayinza kugirizirwaniye ibya simbyo byigenderamo nuko ngo mu byukuri abaturage no badakoje kugenda babaga babigenderamo kuko nuko ngo ivondege za FH minus 4 ndetse na za FH 25 uko zikomeje kugenda n'ubundi zimisha amaboma agiye atatandukanye n'ubundi kuye mu Ventura nako n'ubundi zigenda ziramisha n'ubundi mu baturage aho bikomeje kugenda bigaragara ko kuba ngubu abaturage benshi bashize ubuzima ariko imibare ntabwo yari yatangazwa niko n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara ko mu by'ukuri leta ya Kongo n'ubundi ikomeje kugenda irasa mu baturage ari nako irasa n'ubundi ku barwanyi bari mu Ventura gusa ko mu Ventura igikomeje kugenda ikora igikomeje kugenda yirwanaho kinyamwuga ndetse yagerageza n'ubundi kuba yakiza abaturage gusa ariko ikindi kintu nababwira ni uko abaturage n'ubundi bakomeje kugenda n'ubundi bahunga bava mu bice bigiye bitandukanye n'ubundi bikomeje kugenda biterwamo amabomba agiye atandukanye na siku 25 ndetse na drone ya CH minus 4. Yego, mu butumwa navuga ko buremereye ndetse buvuze n'ikintu gikomeye ku bijyanye na politike ndetse no ku mirongo y'imbere. Lawrence Kanyuka yagize ati M23 yubashye abayobozi b'akarere n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga bashyizeho agahenge Kinshasa ikaba yarakirengagije ku wa kabiri ku itariki ya 16 Mutarama 2024 ubutegetsi bwa Kinshasa nanone bwishe agahenge kashyizweho binyuze mu gutera ingabo zacu ku mirongo y'urugamba ndetse yica abakomanda bacu babiri. Mbo mu gusoza bagize bati guhera ubu M23 yumvisha ubutumwa yohererejwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa kandi irasubiza uko bikwiye. Bamwe mu bo twari turi kumwe ubw'ibingi bitwamaraga gusoma iri tangazo muvandimwe twari turi kumwe mu kiganiro risambwira uti karabaye M23 yabigiye kwihimura ishobora kuza gukora igikorwa gikomeye. Bamwe bakavuga bati ishobora gufata umujyi wa Sake abandi Tikicanga abandi bati ishobora guhanuriza indege zose. Nk'umuntu ukurikirana hafi ibera muri icyo gihugu wabonye n'izo indege za Mige cyangwa se Mirage zamaze kogoga ikirere cya Goma urabona ari igice M23 bigiye gukora bihuye n'ibi Lawrence Kanyuka yatangaje ku butumwa babubonye ndetse bagomba gukora igikwiye. Bose ikiraza gukurikira n'ubundi nk'uko mwajya bivuga nuko noneho hagiye kuba intambara nakwita nakwita iyubutita maritanga ivuga muri ubwo buryo kuko n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara ko ubwo M23 n'ubundi amaze kumenya amakuru y'uko bari abakoloneli bombi uko ari babiri bamaze kuhasiga ubuzima kandi barashwe na zira drone za CH minus 4 ndetse basikwe 25 ari nako n'ubundi bakomeza kugenda n'ubundi barasa ku baturage n'ubundi buhumyi. M23 yatangaje ivuga ko nayo iraza gukora ibintu bikomeye cyane nyuma yo kumenya ayo makuru y'uko hari abakoloneli babo babiri bashyize ubuzima kandi bamwe bakavuga ko n'ubundi ejo cyangwa ejo bundi ushobora kumva cyangwa se uyu munsi ushobora kumva mu by'ukuri M23 yageze mu mujyi wa Sake ari nako n'ubundi ifata umujyi wa Goma kandi ndahamya neza ko M23 ifashe umujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Sake n'ubundi Kinshasa yabisa naho itinze ndavuga ubuyobozi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'ingabo za SADC kuko urumva ko na buhungiro n'ubundi bwa Kiva Amajyaruguru ni ahantu bwaba busigaye ndavuga ku ruhande rw'ingabo za SADC ndetse no ku ruhande rw'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse ukongeraho n'itsinda rikomeye cyane rya Wazalendo urumva ubuhungiro aho bwaba busigariye ni muri Kivu y'Amajyepfo kandi mu by'ukuri igihe M23 n'ubundi yaba isa naho ifashe iriya mijyi uko ari ibiri byitwa ko n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara ko n'ubundi iyo mijyi uko ari ibiri ifatwa nk'aho ari ikomeye n'ubundi muri Kivu y'Amajyaruguru leta bigaragara ko n'ubundi M23 n'ubundi bya byifuzo byayo yahoze n'ubundi inatangaza dore ko ari nabyo inifuza byo kuba yakira zimwe mu mpunzi z'abanyekongo n'ubundi zizi ishyanga ko leta zisubiza mu miryango yabo nk'uko n'ubundi bakomeje kugenda bavuga ko bazakora ibishoboka byose zimwe mu mpunzi z'abanyekongo n'ubundi zeze hirya no hino mu bihugu by'abaturanyi bashobora kuba bagaruka ku butaka bwo n'ubundi bwabajyaye ndetse bakaba bakomeza bagasura mu miryango yabo ndetse no mu mitungo yabo. Yego, kugeza ubu kubirebana n'abaturage ejo wambwira uguti mu gace ka Mushaki Mweso Karuba ibintu birakomeye FRDC ikomeje kuhasheringa iharasa ibibombe biremereye ndetse bitanarobanura kugeza ubu ngubu ku bijyanye n'abaturage bambwiraga bahunga Bwana Kawajya ubu rugendo barugeze he niba bararusoje bari hehe bari kubaho gute kugeza magingo rwose nuko ngo urugendo rugikomeje urugendo ruracyakomeje kuko abenshi
bakomeje kugenda babongera mu kice bigiye bitandukanye, bakomeje kugenda babongera mu mujyi wa Goma, bakomeje kugenda babongera n'ubundi mu mujyi wa Sake, dore ko ari nakomeje kugenda n'ubundi berekeza mu mujyi wa Kicanga, kuko muzi neza ko mu mujyi wa Kicanga usibye ku munsi w'ejo amabombe n'ubundi yahatewe aterwa n'ubundi n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akoresheje indege ya SK-25 ndetse n'ira drone itagira umudereva ya CH-4. Muzi neza ko n'ubundi yari asa naho hari hamaze iminsi bahafite agahenge, ko nta ntambara n'ubundi yari imaze iminsi ihabarizwa. Ko n'ubundi urujya n'uruza ruracyakomeje mu bice bigiye bitandukanye, n'ubundi by'abaturage n'ubundi akomeje kwenda n'ubundi babonye imirwano. Yego, hano hashize amasaha agera kuri atatu, Willy Ngoma yanditse ubutumwa bukomeye cyane agaragaza ibikomeye, aragira ati le message français par la coordination gouvernement est notre grand intérêt bien compressé, nous sommes prêts et nous la lion, nous sommes le lion de Sahamge, nous avons le moral en bon fixé, nous serons les gens protestent par la portée à notre noble cause, sans combat, sans victoire. Aha rero akaba yagaragaje nagerageje gushyira mu Kinyarwanda aya magambo yanditse, nkaba mbona ko agaragaza ko ibintu byaba bigiye gukomera. Wenda ngereranyije mu Gifaransa gikenzi yagize ati ubutumwa twohererejwe na guverinoma ihuriweho na leta bwarasobanutse neza, twiteguye kandi tuzafata inshingano, intare za Sarambwe zifite morale nyinshi, tuzaba abapfuye bijyanye n'impamvu zacu nziza, intambara ijana, insinzi ijana. Kuba uyu mugabo ufite ipeti rya majoro muri M23 atangaje amagambo bwana Kawaya twakitega iki? Rwose icyo mwakwitega niyo morale niyo morale ndetse n'icyo kiza afite ijana ku ijana ku ijana, nuko n'ubundi hari bamwe mu ngabo za Repubulika ya Demokarasi ariko n'ubundi bakomeje kwenda bajoininga uriya mutwe w'inyeshyamba M23, hakaba hari n'abawaza rende kuri ngo bakomeje kwenda bajoininga M23, igihari cyo ari nacyo nakomeje kugenda ngarukaho, haba uyu munsi hazeze cyangwa ejo bundi, nitege ikintu gikomeye cyane kuri M23, kuko mushobora kumva muryama mugahita mwumva ngo M23 mu by'ukuri irasa n'irafashe umujyi wa Sake n'umujyi wa Goma. Yego, n'ubundi nkiri kuri ubu butumwa bumaze hafi amasaha atatu bushyizwe hanze na Willy Ngoma yagize ati cyangwa se nyuma yuko yari yatangaje ibi ngibi, n'ubundi konte cyangwa se Twitter ya Alliance Fleuve Congo yahisiza muri comment yandika ati insinzi intambara ijana, insinzi ijana. Aya magambo akomeje kugenda atangazwa n'abo twavuga ko bahanganye na Tshisekedi, yaba hati iki nicye M23 yari gushingira yigira icyizere mu gihe umbwira ko FARDC yamaze kuzamura mu kirere MiG cyangwa se Mirage zo kugira ngo babashe gushwanyaguza ibirindiro byose bya M23. Ibi hatse mu by'ukuri M23 isimbaje kugira abarwanyi benshi kandi binararibonye bakomoka n'ubundi mu bo bahoze n'ubundi bakorana bya hafi. Muzi neza ko M23 n'ubundi yahoze n'ubundi mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bamaze kubona akarengane n'ubundi bakomeje kwenda bakorerwa ababyeyi babo ndetse n'inshuti n'abavandimwe, bafata icyemezo n'ubundi cyo kwiyomora ku ruhande ku ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bajya gushinga umutwe bawita M23. Rero kugeza magingo aya kuba bakomeje kugenda batangaza ayo magambo ameze atyo, ni uko bamaze kugira abarwanyi benshi kandi babafasha n'ubundi kuba bahangana n'ingabo inzerezo zose n'ubundi mu kuba bakora ishoboka byose n'ubundi bagakiza abaturage n'ubundi batuye muri Kivu y'Amajyaruguru, ndetse bagahita banagaragaza ubutumwa bukomeye cyane kw'ingabo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yes, ngira ngo benshi nkurikije ibyo mbona bari kwandika ku rubuga rwa Twitter, by'umwihariko ababogamiye ku ruhande rwa M23 barabagira bati government's message has been clear understood and we are ready to embrace it, bigaragaza ko kuri ubu ngubu haba wenda hari ikintu kiri gutegurwa, bakavuga bati message ya guverinoma twarayibonye ndetse twiteguye kugira icyo dukora. Ukurikije ibyo waba uri kubona bwana Kawaya ndetse n'amakuru wakira, ndabizi biriya bice bya Mushaki niwe wavukiye urahakurira urahazi neza, amakuru wakira M23 yo yaba iri kwitegura gute, niba ayo makuru yatangaje ntacyo byangije? Mu by'ukuri M23 ihora yiteguye, M23 ihora yiteguye, nubwo M23 ari igihe kigira nyine n'ubundi igasa naho itanga agahenge n'ubundi iba yategetswe n'ubundi bihugu by'amahanga, igasa naho mu by'ukuri Repubulika na Demokarasi ya Kongo ikomeza kugenda isa naho ibirengaho,
nje ndashaka kugira ngo mbire abadukurikiye yuko M23 mu byukuri kuba itrafashe umujyi wa Sake cyangwa se gifate umujyi wa Goma suko ibinaniwe ahubwo nuko yagerageje kugira ngo yubahirize n'ubundi muri bimwe n'ubundi akomeje kugenda isabwa n'amahanga yo kuba yaba itanzi agahenye n'ubwo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kugenda ibice ikomeje kugenda n'ubundi isa naho irenga kuri ibyo ngibyo basabwe n'amahanga. Yego, imuzeza kugeza magenga ya iherereye mu nkengero z'umujyi wa Sake ndetse n'umujyi wa Goma. Muzi neza ko umujyi wa Goma iherereye muri umujyi wa Goma n'ubundi uherereye muri teritwari ya Nyiragongo, kandi muzi neza ko mu kibaya cya Kibumba abaganyi bari muvetero muzi neza ko ariho bibereye. Ibyo ngibyo murabizi neza. Umujyi wa Sake by'umwihariko muri teritwari ya Masese muzi neza ko imuzeza iherereye muri Sake ya Mushake ndetse na Karuba ndetse na Muremure. Ibyo ngibyo murabizi neza. Mwitege hagati y'iri joro cyangwa se ku munsi weze cyangwa se ku munsi ukurikiye cyangwa se uyu munsi wa none tuvugana, mwitege ikintu gikomeye cyane kiraza kuba hagati y'Amuvete ndetse n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko hagati y'umujyi wa Sake n'umujyi wa Goma. Njye ndahamya neza ko kereka Amuvete n'ubundi nikomeza n'ubundi gutanga amahoro n'ubundi nk'uko yahoze ibisabwa n'ubundi kuba yatanga agahenge n'ubwo mu by'ukuri Leta kumwe Kinshasa yanze kubahereza ako gahenge. Yego, ngira ngo n'ubundi wari wumvishe telefone yanjye isonye n'uwitwa Mari Shukurani wari umpamagariyemo, ariko mpawe ubutumwa bukomeye ndaje muhamagara wenda ubwo ndibuze kugaruka ngezaho abandi abadukurikiye andi makuru akomeye, kuko n'ubutumwa mpawe arambwira ati wa muntu we ibintu birakaze, ngira ngo ubwo ndibuze kumuvugisha noneho nkaza gutangaza amakuru arenze ubutumwa yari amaze kumpa. Bwana Kawaya, none reka twinjire i Goma mu murwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, umurwa uri mu ntera nto uvuye hari kubera imirwano ikomeye. Kugeza ubu ngubu ubuzima buri kugenda gute muri uyu mujyi? Mugende ubundi mu makuru wagiye uduhamuye bitandukanye wagiye utubwira ko uyu mujyi usa n'uwamaze kugotwa n'imirwano, bimeze bite kugeza ubu ngo? Uko bimaze kugeza ubu ngubu nuko mu by'ukuri bimaze kugenda bigaragara ko by'umwihariko ku buzima bwacu nyuma y'izo ndege n'izo miranje zazamutse nazo nyine ubihuze umbwire uko abantu ufata kano ka video wampaye uko bavugaga ndetse n'umwuko hari kuri uyu kuri iyi saa tuvugana y'igicamunsi. Abaturage barase nabo bahamutse mu buryo bukomeye kuko nanjye ubwanjye nyimara kubyibonera njye n'amaso yanjye abiri nahise mvuga ni noneho kuba narahunze Mushaki nyekeza mu mujyi wa Goma ibyanjye bishobora kuba n'ubundi bigiye gusa nabo bindangiriraho bigomba kuba bigiye kukonda mbese bigiye gufata indi ntera ikomeye cyane, kuko mu by'ukuri ubwo hazamurwaga izo miraje abaturage bagiye batabaza bikomeye cyane bagaragaza ko noneho umuriro usa naho noneho ugiye kwaka mu buryo bukomeye, kuko harimo kuko muzi neza ko mu minsi yashize ndetse n'ibisanzwe n'ubundi bibera mu mujyi wa Goma nahoze n'ubundi mbage zahaye makuru muzi neza ko bamwe mu bamotari n'ubundi bakorera akazi mu mujyi wa Goma ndetse no mu mujyi wa Sake muzi ko bafite isaha ntarengwa isaha ya saa 12 n'ubundi bigasa naho n'ubundi biza byiyongeraho kuri izo miraje n'ubundi zazamutse mu kirere, bakavuga ko noneho ibintu bigiye gufata indi ntera hagati y'intambara noneho y'ingabo za Sadeke ndetse na Emuventuru, bakavuga ko noneho ubuzima bwabo bugiye kujya mu kaga gakomeye cyane nyuma y'uko n'ubundi akomeje kunatangazwa ibibazo n'ubundi by'inzira bigiye bitandukanye n'ubundi bibereye mu mujyi wa Goma ndetse no mu mujyi wa Sake, nyuma y'uko hari imihanda imwe n'imwe n'ubundi yagiye ifungwa bitewe no kuba n'ubundi akomeje kugenda hakekwa ibyitso n'ubundi bya Emuventuru bishobora kuba byaza mu mujyi wa Goma cyangwa se mu mujyi wa Sake, ndetse ari nako n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara yuko hari bimwe mu bicuruzwa n'ubundi kuri ubu ngubu bitekeza mu mujyi wa Goma cyangwa se mu mujyi wa Sake. Yego, Bwana Kawaya, mu by'ukuri kuri ubu watubwira ko byaba byoroshye nk'ubu ko wava i Goma ukagera iwanyu cyangwa si wawe i Mushaki? Wa mugabo we nongera bisubiremo ntabwo byoroshye kuko nanjye ubwanjye niyo ngerageje nkahamagara abiwacu ngo mbabaze uko byifashe nabo ubwabo iyo tuvuganye barambwira ni rwose ushaka waguma aho ngaho kuko natwe ubwacu tutabuze aho duca kugira ngo natwe turebe yuko n'ubundi twaza ngo tugusange aho ngaho mu mujyi wa Goma. Yego, kare wambwiye uti ubwo wahamagaraga bene wanyu telefoni ntibyakunze bitewe n'uko iminara yakuweho, ubundi yaba yarakuweho bigamije iki? Kuko wambwiye uti mwabiriya bice bya Karuba Mushaki telefoni ntabwo ibasha gucamo, byatewe n'iki?
nubundi zageze kurwa nubundi kugira ngo itumanaho nubundi rigende rihura kugira ngo nubundi ejo ataza kuboneka communication nubundi igitandukanye nubundi ikomoka ku ngabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Yego kawa yareka tugushimire cyane gukomeza dushakire n'andi makuru ugende usugezeho izindi update zitandukanye. Gusa ariko njye icyo nasaba nahamya bamwe mu bakunda gusenga badusengere cyane kuko ubuzima bwacu bushobora kuba none umubwiye kudahabi habi hakomeye. Yego reka tugushimire cyane dushimire n'ababanye natwe. Murakoze cyane.